Ejo byari ku munsi w'abakundana, benshi bahana gift cyangwa se impano, nta mpano wigeze wakira nimwe. Nanjye rero ndi muri abo ba receiving the gift kuko nari receiving the from somebody nkunda nanjye nkunda. Umuntu ni umushuti usanzwe, ntayo wabonye y'umushuti uri particular udasanzwe. Ntabwo hari. Okay, ntabwo wenda ibyo twari tunabizi. Umuntu ukunda ashobora kuba ari umusore wagendera kuki? Bon, nagendera umuntu nkunda, somebody who is honest, somebody uri navuga ngo uri umuntu twicara tukajya inama tukaganira tukungurana ibitekerezo. Okay. And somebody nyine ufite a certain level of uri how do I call it? Unyangamugayo, really. Okay. Like whose dignity idakemangwa. Yeah. Ufite nyine ufite ukuntu ari honest. Unyangwa mugayo, yes. Umuntu uri honest. Oya guhimba byo ntabwo ari ibintu byanjye. Ariko kuririmba ndagerageza. Kuririmba. Kuridushe. Ibihe byiza cyane, turacyari mu gihe cyiza cyo kwishima by'umwihariko ku bantu bakundana, ku bantu bafite abakunzi. Ntabwo ariyo ngingo turi bukomoze, ariko wenda turaza no kugira akanya ko kuyikomozaho. Turi kumwe na Megan, ni Miss Rwanda 2019, umukobwa mwiza abantu bakunda ari benshi kandi we inspiringa benshi. Tuguhaye ikaze. Urakoze cyane. Meze neza? Meze neza. Urasa neza, watekereza iki ugiye kwambara? Wenda uje hano kugira ngo uze kuza kugaragara neza. Oya, nta kintu kiri specific natekereje. Nyine umuntu samande. Agomba kugerageza. Kugerageza uko bishoboka. Akenshi ikintu abakobwa bitaho iyo urebye usanga ari make up, uko umuntu aba agaragara, by'umwihariko nkawe waraciye mu irushanwa ry'ubwiza, hari uburyo wiyitaho. N'akahe ka make up ukunda cyane kurusha utundi? Nkunda nude makeup, bidasakuje nyine, bitari too bright. Okay. Ibintu nyine biri natural, biri normal, donc bitari too much. Okay. Urabyikorera? Yego. Bitwara iminota myinshi? Bon, biterwa no kwaramutse cyangwa biterwa n'umunsi ariko wa mbere cyangwa hari ahantu uri bujye. Nabyo it depends. Okay. Biterwa n'aho uri bujye, biterwa na makiyaje wahisemo gukora uwo munsi. Umwe mu bantu bafite izina rikomeye muri showbiz, twahoze tubigarukaho kugira ngo tuze no kuryoshya n'ikiganiro abantu bashobore kugikunda. Mu kanya twakomoje ku bintu bya beauty, ku bwiza, n'icyo ukora kugira ngo usigasire ubwiza bwawe. Tuvuge ari uburyo ugaragara, ari uburyo uteye, size, n'icyo ukora kugira ngo ubisigasire. Nta kintu kiri specific, really. Nta kintu kiri specific nkora. Of course, umuntu bagomba kwiyitaho mu buryo butandukanye. Ntabwo navuga, I'm not really a person wo gufata regime cyangwa ikintu. Bon, na siporo ndagerageza, I'm not really very good. Yeah. Ariko ndagerageza. Ikindi ni ikise buriya. Nta uragerageza nyine, you eat healthy. Ubundi ibindi bwo n'Imana. Amavuta si ntabwo uhitamo, wenda ashobora kuba yatuma ugira uruhu rwa rundi rwirabura ariko runoze, ntabwo uhitamo. Of course, umuntu afite amavuta ari specific yisiga, ariko ntabwo ndi wa muntu uhindura amavuta ngo mutengira wenda reaction runaka. Really, nta sinduhanya. Wisiga yitwa gute? Ubu ngubu ni yitwa mutibuye.
Johnson ariko lotion pana Johnson baby. Okay, lotion amwe ngo ni igikotora ariko cyane. Oh yeah. Hari nyine lotion isanzwe ya ariya yamazi. Ego yamazi ariko hari iriya oil ya babebe Johnson baby oya. Hari n'indi Johnson isanzwe nyine iri I mean lotion nyine iriya yamazi. Yeah, ishobora gukoreshwa n'abantu bakuru. Ego. Igura gute? Ntabwo wabyibagirwa. Wiruka kuyagura ryari? Nashize igihe. Kigera nko ku kwezi? Ntabwo mbyibuka. Ariko nyine ntabwo ahenze bidi. Nakubwira ntabwo duhana. Ni ukuvuga ntabwo ari hejuru ya 10,000, 20,000. Ntabwo ari hejuru y'ayo mafaranga. Wow. Okay. Ejo byari ku munsi w'abakundana benshi bahana gift cyangwa se impano nta mpano wigeze wakira nimwe. Any kind of gift. Any kind of gift? Yeah. Any. Yeah. From anyone. Yeah. Not specifically. Yeah. Yeah, from I did receive. How many? I think one. One. Ariko not specifically from I can see. Yeah. I get you. Ni umuntu w'umucutusanzwe. Hari n'abandi bagiye babona impano ziremereye z'abakunzi babo kubera ko tuzi ko ari n'umunsi wahariwe couples n'ibintu nk'ibyo ngibyo. Kuki wowe ntayo wabonye? Well, I believe you call Valentine's Day is not only for couples. Yeah. It could be family. Yeah. Shuti. Yeah. So I believe you call Valentine's Day is for everyone, really. So, nanje rero ndi muri aba receiving a gift kuko nari receiving a gift from somebody. Umuntu ni umushutusanzwe ntayo wabonye y'umushuturi particular udasanzwe. For now ntawo hari. Ntabwo hari. Okay, ntabwo wenda ibyo twari tunabizi. Umuntu ukunda ashobora kuba ari umusore wagendera kuki? Nagendera umuntu uhunda, somebody who is honest, somebody uri, navuga ngo iki, uri, umuntu twicara tukajya inama, tukaganira, twungurana ibitekerezo, okay. And somebody nyine ufite a certain level of, how do I call it? Unyangamugabo really. Okay. Like whose dignity idakemangwa. Yeah. Ufite nyine ufite ukuntu ari honest. Unyangamugabo, yes. Umuntu honest, umuntu yeah. Okay. Anyuma umubindi bintu biri hanze ya tuvuge wenda ya ya y'ibi bintu by'uburanga bya beauty n'ibindi bintu ihisangamo cyane cyane bya showbiz ni muziki ni modeling ni I think umuziki music and then poetry. Not that I do any of those. Ni byo bintu nkunda cyane. Ubu ngubu ni izindi ndirimbo ziri kugufasha muri iki gihe z'abahanzi tuzi hano mu Rwanda. Kuri ubu ngubu hari Ndagukumbuye, King James na Ariel Ways. Indi kare nyinshi. Ni nyinshi pe. Give me like three. Ndagukumbuye, Ariel Ways and King James. Jaribu, Mike Kayihura. And Nelengabo, yes. Okay. Mu bahanzi tubona bato ni nkandi ubona wagakwiye gufashwa cyangwa se ubonamo tala ikomeye cyane ariko nyine ukabona akiri mutoya atari yagera ku rwego rwiza ariko ukavuga uti wow uyu nguyu yari very talented. I believe
abahanzi bose dufite kuri ubu ngubu they're very very talented kuko benshi muri abo bahanzi vuze they're still people very new to the industry tari tu donc batayimazemo igihe and I believe yuko umuntu wese ufite talent they need a certain kind of support kugira ngo bazamuke and most of these people are really good at what they do kandi bageze n'ahantu heza bigaragara ariko nta abahanzi bose generally they need a certain kind of support kugira ngo you know umuziki wacu tugira aho tuwugeza. All right. Usibye umuziki na n'ibintu by'ubusizi wakomojeho ukavuga ko ari cyo kintu ibyo bice bisangamo cyane mu bintu bya showbiz. Niki wigeze ugerageza muri ibyo ngibyo? Kuko wumva irimo utari kukavuga eh ugahimba nk'akaririmbuka kandika cyangwa se ukahendika umuvugo eh? Oya guhimba byo ntabwo ari ibintu byanjye. Ariko kuririmba ndagerageza kuririmba muri dushe poetry nkunda kuyumva really it just it brings about a certain it's just it relaxes me yeah it's very relaxing I can see ni nk'iyihe ndirimbo ku bwawe wakumva byagushimisha gukorera cover ukumvira koroheye kwa kundi uri muri dusha ukayiririmba kwa kundi nyine uri ahantu kumva uramutse ukoze afaka twe kuvuga remix ugakora cover kumva nyine byahita byaba ari byiza yaba iyo hanzi nyine yayindi korohera cyane kuririmba yayindi uririmba kumva ufite vuko nyine biraryoshye hari ukuvuga ngo ndayiririmba gusa just kuririmba hari no kuvuga ngo ndayiririmba nkumva nyine ukumva ari byiza kumva bisoundinga neza nshobora kumva bisoundinga neza njyewe ubwanjye you just ku giti cyawe on your side bon muri iyi minsi ndirimbo naririmbaga muri dushe cyane ni I miss you I miss you ya Beyonce ya Beyonce cyangwa se rise up ya what's her name Andra Day muri izo ni nka kahe waturirimbira hiyungu oya pe ana kam okay tuzakugwa gituma muri dushe sinzi uko tuzabigenza ariko ntacyo hari n'igihe nyine bumva bitameze neza cyangwa se utayitayari ariko buri ubutaha uzaza wabyiteguye okay niki kiguherekeza cyane bibiliya ni igitabo ufata gute bible it is a very strong book yeah that means a lot igitabo nibaza yuko ni igitabo cy'ubwenge if you read it hari amasomo menshi ukuramo ari helpful mu buzima yeah so ni igitabo gikomeye kuri jye hari nk'agace cyangwa se umurongo guherekeza mu buzima bwawe uba muri bible cyangwa muri bibiliya irahari ngenderaho mu buzima busanzwe ushaka hari Matthew 7:7 hari John 3:16 avuga ngo icyaha ngaho uhereye Matthew 7:7 ask and you shall receive knock and you shall ibyo ngibyo tusabe tuzahabwa twamanye tuzakingurirwa ibintu nk'ibyo ngibyo bahasoma John 3:16 okay reka tugende tugana ku musozo ubu muri ibi bihe ni ibihe bitoroshye cyane cyane kubera ibi bihe bya COVID-19 hari abakobwa batari bake barimo n'ibyamamare tuzi bagiye bibaruka cyangwa se bagaterwa inda kubera nanone iki gihe cyo kuba muri za guma mu rugo ni nka mesaje yihe dutanga kuri wowe mu rwego rwo kwirinda by'umwihariko kurwanya inda zitateguwe kumenya ko umukobwa agomba kugira ubupfura ibi bihe ntibibabere ibyo gukora amakosa no kwisama basandaye icya mbere cyo nabanza kubabwira ni uko
mereye kuba maze kuba byamaze kubaho ntarirarenga ntarirarenga yes umuntu ashobora kuba yumva nyine byarabaye ntacyo nkiramira byarabaye ni donc hari ikintu kikubaho nawe ukumva at a certain level ukumva uriyanze no twiyanga ariko ukumva nta donc nta hari n'abumva batakifite umwanya muri sosiyete hari n'abumva ntacyo bakimaze ariko message nabagenera ntarirarenga umuntu arahinduka umuntu sometimes hari ibintu biba tutabiteganyije kandi ntabwo bitugira automatically abantu babi ntabwo bituma ntabwo kuba umukobwa yatwaye inda cyangwa se yatwise imburagihe automatically ntibihita bimugira umuntu mubi ntibihita bimugira umukobwa wataye umuco ntibihita bimugira icyo mbere cyo babanze bumve yuko ni ibintu bibaho ariko amakosa abaho agakosorwa so biki excluding muri society umva yuko ni ibintu bisanzwe byarabaye ego ariko byakosoka byakosoka ikindi kuwo bitarabaho this is not the time to be na ijambo nakoresha riri right ntabwo ari mwanya mwiza kwiyandarika yes ntabwo ari umwanya mwiza wo kwiyandarika ntabwo ari umwanya mwiza wo kumva yuko I can do what I want I can be whoever I want sometimes we yes monaco yego wakora icyo ushatse ariko as long as in the back of your mind you keep and you call uri umukobwa umunyarwanda kazi there's so much to accomplish imbere kandi buriya ku mukobwa hari ikintu kiba kikagusubiza inyuma ariko kikagutinza aho wajyaga nshobora kutwarinda aka kanya amezi icyenda y'ubuzima bwanjye hari aho nzaba hari vision nari narashyizeho amezi icyenda nzatinda kuko wenda se nzaba nkicuranga kwiyakira cyangwa se hanyuma hari iyo process yo kurira uwo mwana wenyine nayo igutinza niba ukiri mu mashuri sometimes urashikiriza niba hari n'umushinga wari uri gukora sometimes ugenda gakeya so bumve yuko instead of kwiyandarika cyangwa se gukora ibidakwiye muri iki gihe ahubwo batekereze uburyo ki bakiga kubaho in another way I really have one at the right time to use ariko they should specifically put in mind you call instead of acting biri hanabuza amagambo hari amagambo bumva ushobora gukoresha aka sounding a rude so ariko ikiza ni uko wagaragaje ko badakwiye kwiyandarika mu kinyarwanda iki ni igihe cyiza cyo kwicara ugatekereza icyo ubwo wakora kugira ngo witeze imbere even amidst the pandemic kuzana umwana muri pandemic muri iki gihe uri wenyine it could be a bigger issue so it's not time to act the way we want good advice hanyuma Megan ni nakaye karimo ukunda gukora kari hobby umva nyine gakuryohera akarimo ukunda gukora uturimo nkunda gukora akenshi tunryohera iyo ndi kumva music ari no gukoropa mu nzu hanyuma no koza ibyombo no guteka sometimes niki uzi gute wenda uri mu professionnel cyangwa se ariko ndiwe sure oya ndakubeshya no not I'm not really a professional ariko I can cook I'm decent when it comes to cooking niki ukunda guteka cyane kandi ubona teka nyine kigasa neza kikuryo ari ifunguro rya umuntu wese ukugendereye ari umushyitsi ubaha ugomba kurimutegurira guteka nkunda guteka pilau ariko nkunda specifically gukora crepe ndumva ibyo ngibyo ni the things I do the most nibyo nkora cyane abantu benshi barabizi niwe PLA wa Miss Rwanda ubu ngubu harimo impinduka nyinshi cyane cyane
ku bijyanye n'uburyo muzagenda mwakira abakobwa kubera iki gihe cya COVID-19 niki wavuga nk'impinduka zikomeye cyane zihari kugeza amagingo yangaye Impinduka zikomeye zihari ziri I would say uko ziri mu bice bibiri impinduka when it comes to irushanwa ry'ubwaryo ama prizes ama titles byinshi hanyuma hakaba n'impinduka zatewe nuko turi mu bihe bitoroshye igihugu nk'isi muri rusange so sinzi aho bifuza ikomera ariko reka duhere kuri impinduka ziri muri Miss Rwanda ubwayo nk'irushanwa this time harimo advantages nyinshi harimo opportunities nyinshi nirushanwa rikura umunsi ku munsi aho twari turi muri 2019 aho turi muri uyu mwaka aho twari turi muri 2014 ntabwo ariho turi so nirushanwa rikura definitely uko rikura kandi hari ibyo ndabyongeramo kuri ubu ngubu Miss Rwanda so far yari ifite ama titles cyangwa ama crowns agera muri 7 kuri ubu ngubu hiyongereyemo izindi titles ebyiri ariyo talent winner umukobwa uzahora ahize abandi muri talent hakazamo na best innovation project most innovative project iyo ngiyo ni umukobwa uzafite umushinga mwiza kuruta abandi umukobwa uzahiga abandi mu mushinga mwiza not necessarily kuri yariwe miss just to clear the confusion ntabwo umukobwa uzafite umushinga mwiza kuruta indi ariwe ugomba kuba miss so far Miss Rwanda yahembaga abakobwa 7 as per last year ariko nabyo ni process yagiye kura tukahembaga umukobwa umwe at some point bivaho duhemba abakobwa batatu havaho abakobwa batatu duhemba batanu umakushize hahembwa 7 kuri ubu ngubu hazahembwa abakobwa 9 bose umukobwa wese uzabona ikamba ari entitled kwita abona akazi kari a monthly paying job so muri abo bakobwa 9 bose bafite buri muntu wese azafite company abereye the face don't brand ambassador n'akazi kazajya kahemba ku kwezi of course n'izindi prizes zizajya zizamo ariko umwihariko kuri uyu mwaka ni uko buri mukobwa wese uzagera muri bootcamp azahabwa scholarship so nta mukobwa uzagera muri bootcamp ataye nk'uko yaje irushanwa buri mukobwa wese azahabwa scholarship ijya kuri University of Kigali tukakoranya na University of Kigali umukobwa level of education azafite niba ari umukobwa urangije secondaire tuvuge azahabwa fully funded scholarship yo kujya kwiga muri University of Kigali bachelors niba ari umukobwa usanzwe ufite bachelors nawe azahabwa fully funded scholarship kwiga masters so bitewe naho ugeze mu mashuri yawe uzahabwa scholarship ariko vuba naho ugeze mu mashuri yawe ntabwo bita qualifying exactly umwana wo muri secondaire yawe kuko no muri criteria dufite ugomba kuba warangije kwiga warangije amashuri yisumbuye ikindi umukobwa uzatwara ikamba Miss Rwanda 2021 the grand prize ni brand new Hyundai Creta 2021 model hanyuma agahabwa n'umushahara buri kwezi which amounts to 9.6 million ibyo ngibyo ndumva hanini ari so changement ziri mu irushanwa ubwaryo ko nabivuze ni irushanwa rikura ni irushanwa rigerageza uko rishoboye guteza umwana w'umukobwa imbere so nibaza yuko ni changes zishimishije kuri uyu mwaka ni hari uko byazamutse nibaza yuko ari ibintu nka Miss Rwanda twishimiye nibaza yuko n'umunyarwanda wese ushyigikiye iterambere ry'umwana w'umukobwa yakishimiye ubu rero hari uburyo bwo gutangira kohereza amashusho cyangwa se amavideo nk'uko mwabivuze muzagenderaho mu gukusanya abakobwa cyangwa se gushakisha abagomba kuzaryitabira kugera kuri final ubu ngubu bigeze hehe ubu ngubu bigeze ku ntera ishimishije abakobwa barasubmitinze amavideo ku buryo bushimishije ni uburyo bushyashya kuko
isi yabaye affected abantu bose babaye affected business yabaye affected ibikorwa byinshi byabaye affected ntabwo rero Miss Rwanda is not an exception haruko twabaye affected natwe ariko ntabwo bikuyeho yuko our mission ari ukwempowering umwana w'umukobwa kandi ibyo ntibyo ntibyagahagaze under any circumstance so twahuye of course ni pandemic bituma twiga uburyo bushyashya bwo kuzakoramo Miss Rwanda ariho abakobwa nkuko babivuze ba mu majonjora yibanze basohereza ama video abasubiza ibibazo boherejwe kuri email zabo bakabisubiza hanyuma the judging ni nk'ibisanzwe usubiye ku mukobwa zaba atari kumwe n'umu judge mu cyumba kimwe ariko umu judge asajya aba judge basajya bareba iyo video ba ranking nkuko byari bisanzwe n'ubundi so ndibaza aho bigeze ni hehe hari intara murimo hari aharangiye ni aho mugeze ni ubu ngubu turi muri western turi ku turi gukora kuri video za western nzo ziri kuba zatanye no kunyuzwa kuri RBA case tuzicaho no kuri RTV zigacaho soon ziraza kujya no kuri YouTube ya Miss Rwanda ubu ngubu turacyari muri Western ni nk'ibisanzwe n'uri twaheraga muri Western so kuri ubu ngubu auditions ni muri Western hanyuma during the week zizajya zigenda zikurikirana nk'uko n'undi byari bisanzwe ama video ari kuza mu buryo bushimishije in fact non ibyaraje yamaze kuza kuko submission yarafunzwe kandi umukobwa wese wiyandikishije yabonye opportunity yo kohereza video kuko twaraborohereje mu buryo bwa niba umukobwa afite ikibazo runaka twarabwiye mwebwe muzatwegere tubashakire ko tubafasha nere nk'umukobwa utuye ahantu kure wenda se kugira internet cyangwa se accessing telephone twebwe araduhamagara tukamwasayininga umuntu umufasha in that particular area so ntabwo rero nta nibaza yuko kugeza ubu ngubu ni process natwe nka Miss Rwanda turiho tukavuga you know this really was a success mu guhitamo abo muzafata bite wenda na area runaka tuvuge wenda aho muri mu aho mwahereye no guhitamo nkabangaye hari umubare runaka muzashyiraho cyangwa se ukuzareba abitwaye neza bikurikije wenda ibitekerezo by'aba judge bazagenda batanga ubundi umubare uri standard ugomba kuva muri buri ntara n'abakobwa batandatu ariko bidakuyeho yuko mu judge hari igihe aba judge babona yuko abakobwa bari aho ngaho bari bafite potential ari benshi umubare ukiyongera niyo babonye wenda hari abakwiye kuba bategereje bakaziyamamaza wenda mu kindi gihe nabwo umubare ushobora kugabanuka so the standard number ni 6 ariko aba judges bemerewe kumanura bitari cyane no kuzamura none bitari cyane all right abantu benshi bari kwibaza barimo n'abakobwa bari mu bafite intego yo kwitabira Miss Rwanda uyu mwaka bari kwibaza bati bisa nibigoye cyane kugira ngo bazabashe wenda kumenya ngo uyu mukobwa dishaka kuba ari afite bwa buranga bakeneye kubera ko ikibazo subiza nibaza ko ari umushinga we nta byinshi avuga kubijyanye n'amashusho ntabwo bizazamo imbogamizi cyangwa se aga challenge mu buryo bwo guhitamo umukobwa runaka I don't think so kuko abakobwa n'undi haciye nk'imyaka nk'ine cyangwa ndibaza guhera muri 2016 abakobwa biyandikisha online kandi umukobwa yiyandikishije asabwa gusubmitinga ifoto imwe so niba ari beauty twebwe kuri side yacu beauty twarayibonye kuko na mbere y'uko batangira kohereza ayo mavideo bari barohereje amafoto so ntabwo habamo iyo mbogamizi ariko nanone cyane cyane ni ibintu bamenyeshejwe kare yuko quality ya video ntabwo imataringa as long as wasubije ibibazo bakoje the content irebwa cyane kuruta quality kuko niba ari ikibazo cy'uburanga cyangwa se beauty tugomba kureba n'ubundi dusanzwe dufite amafoto yabo twarayibonye turabizi so video ntabwo ikizaba kitaweho cyane ari ukureba iyo beauty cyangwa se ubwo buranga tuzaba twitaye kuri content kuruta ibindi byose bagiye bohereza amafoto angahe imwe ubundi kuri submission basabwa kohereza ifoto imwe hanyuma no anasubmitinga video twamusabye kohereza ifoto yindi imwe so ni ibintu biri clear ntabwo twabura kumenya
donc ibyo dushaka kumenya. Okay, sinzi rero gusoza kugira ngo tuzi no kujya no mutundi tubazo niba hari ikindi umva wabwira abiteguye dore ko murangije ntari imwe abiteguye kuba bahatana muri Miss Rwanda wende mukaba mutarahagera like advice cyangwa se akandi kantu umva wakomoza. Well, it's no registrations are funds already. Yeah. The registration is already closed. It's in the video yamaze kwa submitted. So na video yamaze kwa submitted. Na advice yo barazihawe bahamagarwa. Ariko ikindi nakongeraho nuko nyuma y'amajonjora yibanze hazabaho kwipimisha kwa bakobwa bose na team yose. Hanyuma bashyirwe muri babo donc le système ikoreshwa ku ndama events manini manini ku isedia ikoresha Miss South Africa yarikoresheje Miss France ni système yakoreshwa na NBA ndetse na équipe nationale yacu hano barabikoresheje ni système imaze kugaragaza success biri successful yuko abantu bose barapimwa bakajyanwa ahantu hamwe ntihagire contact yindi n'abantu bo hanze ibamo hagati aho ngaho. Okay. So icyo nasaba abakobwa biyandikishije basubmitiza amavideo yabo nuko bakomeza bakirinda cyane. Of course na muntu urwara yabiteganije ntabwo byizanira. Ariko dufite uburyo twakirinda. Leta yabidushishikariza bakore igishoboka cyose birinde kuko ntabwo tuzahiska ku ko umukobwa umwe yakwanduza abandi bantu. So birinde bishoboka byose kugeza kuri no kuvuga aramutse agize ikibazo akandura yababuza amahirwe kugeza ubu ngubu kugeza kuri pre-selection niho honyine hari ayo mahirwe kuko nyuma yaho nta yindi contact zari hari. Ariko of course birumvikana yuko umukobwa wagize basanze afite ari positive. Yeah. Nta kundi ntabwo twahiska yuko yanduza abantu bangana gutyo. So ntabwo bizaba bigishobotse. Nicyo gituma mbasaba I urge them kwirinda bikomeye. Yeah. Nibaza ko ari n'akantu keza usorejeho ubwo byanga bikunda badukurikiye muri kano kanya bari mu bice bitandukanye bitabiri irushanwa bagira icyo basigarana kugira ngo bazashobore kudatakaza ayo mahirwe. Reka tugushimire cyane kuri aka kanya duhaye, tunashimiye cyane wahisemo kudukurikira ku Nyarwanda TV. Niba wifuza kumenya amakuru ya Showbiz nta kindi ugomba gukora, andika www.inyarwanda.com cyangwa se ugiye kuri YouTube channel yacu wandike Inyarwanda TV, hanyuma ubashe gukurikirana amakuru menshi cyane yagiye atandukanye. Megan, ukunda gusoma Inyarwanda? Ego, sometimes I do. Okay. Really good. Tuzakomereza aho ngaho ni byiza. Cyane cyane. Wakoze cyane rero kuza, nituzagusuruza dutekereye pira una clip. Ikindi ni iki? Ikindi nyine ni bisanzwe inyama. Okay. Nkora salade nziza. Tuzaza muri weekend. Oya. Oya ni karibu. Uzaza. Karibu rwose, nzabategurira. Nike tugushimire cyane wakoze kandi tunabashimira umwanya mugira wo kuduha kugira ngo tubashe gusangiza abanyarwanda ibijyanye na Miss Rwanda. Twizere ko byanga bikunda tugomba kuzabona umukobwa usa neza kandi unafite ubwenge uzahagararira u Rwanda nk'uko mwagiye mugaragara, nk'uko n'abandi bagiye bagaragara. Umunsi mwiza. Namwe murakoze.